Kirimo Benecyo ni umwe mu bagabo bamamaye ndetse bagize ibigwi bitangaje cyane kuko byinshi mu birangantego by'igihugu bikoreshwa uyu munsi ndetse n'ibindi bifite aho bishamikiye ni ubuzima bw'igihugu bwa Repubulika y'u Rwanda ariwe wagiye abitunganya. Uyu mugabo rero yamaze kuba yitaba Imana ku myaka yiwe 66. Ni umugabo wabanye neza n'ababanye ndetse abera imfura igihugu kuko mu by'ukuri yagiye atanga umusanzu wiwe nubwo mu buhanga bwiwe ibihangano byiwe bikoreshwa ku rwego nyine rw'igihugu ndetse n'urwego rw'isi. Birumvikana kuko igihugu cy'u Rwanda kiri ku isi kandi kiba gifite amashami hirya no hino, ubwo turavuga za ambasade. Uyu mugabo ntabwo yagiye avugwa cyane ariko hari amakuru amwe yigeze gukusanywa kuri we, hari ikiganiro yigeze gutanga yagihaye mu by'ukuri kimwe mu binyamakuru bya hano mu Rwanda. Turaza kukifashisha tugaruka ku buzima bw'uyu mugabo. Twizere ko rero wamaze kuba ukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Abanyabugeni ni abantu bamenywa na bake ariko ibikorwa byabo bimenya bose. Nko mu bakirisitu gatolika hari ibishushanyo byamamaye uko bizwi muri Kiliziya y'i Vatikani, bikaba ari nako bizwi muri Kigali, ari uko abazi uwabicuze ni mbarwa mu by'ukuri. Urugero ni nk'ikigaragara batisimu ya Yezu Kristo, ni bangahe bazi ko ari icya Leonardo da Vinci. Mu by'ukuri ni abantu batavugwa ariko mu by'ukuri baba bicaranye inganzo ihambaye, barara amajoro bahimba ibintu dukoresha mu buzima bwa buri munsi tukabifata nk'ibiriho tutazi inkomoko. Imyenda, telefone, intebe, imodoka, ipasi n'indege byose bihera ku rupapuro n'ikaramu. Mu Rwanda naho nuko turitsa cyane ku bikoresho nkenerwa bya buri munsi birimo ibyangombwa n'amafaranga. Ibendera u Rwanda rufite ubu ryatangiye gukoreshwa kuwa 31 Ukuboza 2001. Rigizwe n'amabara atatu arimo icyatsi kibisi, umuhondo n'ubururu. Ibara ry'icyatsi kibisi risobanura icyizere n'uburumbuke, iry'umuhondo ni iterambere n'ubukungu, mu gihe iry'ubururu risobanura umunezero n'amahoro by'Abanyarwanda. Ishusho y'izuba rifite imirasire 24 isa n'umuhondo w'igi rishushanyijemo uruziga rigaragara oza urumuri rumurikira u Rwanda n'abarutuye. Ni ikimenyetso cy'ubumwe, gukorera mu mucyo no kurwanya ubujiji. Iri bendera ryahanzwe n'umunyabugeni w'umunyarwanda Kirimo Benecyo Alphonse nyuma yo guhigika izindi ntiti zirenga 400 zari zaturutse imihanda yose y'isi. Yatangiye ubugeni ari amawurakindi. Mu kiganiro yatanze haye kimwe mu binyamakuru bya hano mu Rwanda, Kirimo Benecyo yasobanuye ko ajya gutangira gukora ubugeni ari ibintu atarasanzwe yiyumvamo, ahubwo bisa n'ibyamugwiririye kuko mu yandi masomo yabonaga byanze. Ati kera abantu barangizaga kwiga umwaka wa 6 bagakora ikizamini cyo kujya mu mashuri yisumbuye. Icyo gihe nari umuhanga ariko umwaka wa mbere nakoze ikizamini naratsinzwe. Mu by'ukuri ndasibira nabwo ndatsindwa, ku nshuro ya 3 nabwo ndatsindwa, nibwo navuze nti igisigaye reka ngiye kwiga gushushanya. Icyo gihe yashatse mu by'ukuri abantu bari babizobereyemo baramuhugura, maze kubimenya akora ikizamini cyo gutangira kwiga mu ishuri ry'ubugeni rya Nyundo aratsinda. Mu gihe yarimo gusoza Uburusiya bwatanze amahirwe yo kubashaka gukomeza amasomo yabo, aba umwe muri bake berekeje muri Institut des Beaux-Arts de Kiev, aho yakurikiranye ibijyanye na art graphic cyangwa se design of graphic. Uyu mugabo yavuye mu Burusiya mu 1988 abona akazi mu icapiro ry'ibitabo by'abanyeshuri, aho yari ashinzwe ibijyanye no gutekereza ibishushanyo, gukosora amagambo no gukora inyigo shusho design. Yatangiye akoresha intoki kuko icyo gihe mudasobwa zari zitaraba nyinshi, gusa yaje kugura iya mbere yiwe mu 1989. Ajya guhanga ibendera ry'igihugu, yari Minisiteri y'Ubutegetsi bw'igihugu yatanze itangazo rivuga ko ikeneye ibirangantego bya Repubulika, maze abiyumvamo impano y'ubugeni. Barapiganwa mu basaga 400 bitabiriye ipiganwa, hatoranyijwe 10 maze bahura n'itsinda ryarishyizweho
kugira ngo ryige ku birango bibereye u Rwanda, aza gusohokamo ari uwa mbere. Uwo nta wundi rero nikirimo bene cyo. Ati nahembwe neza nk'uwa mbere mu bakoze ibendera ry'ibirangantego bya Repubulika y'u Rwanda. Mu gukora ibendera, aba banyabugeni bari bahawe amabara bagomba kugenderaho, hanyuma ibindi bo bakabivana mu bwenge bwabo. Ati hari ibyo twagombaga kugenderaho nk'icyerekezo cy'igihugu, niba irya kera ryarimo umutuku uvuga impinduramatwara n'amaraso yamenetse, twagombaga gukoresha irigaragaza icyizere no kwiyubaka. Abitabiriye aya marushanwa basabwe kwitondera amakosa nk'ayakozwe mu 1959 ibendera ry'u Rwanda ryasanishijwe n'irya Guinea Conakry, nyuma y'imyaka 2 rikaza kwandikwamo inyuguti ya R mu kubitandukanya. Ubwo uyu mugabo mu by'ukuri yari mu marushanwa gushyiramo izuba n'ibitekerezo bye bwite, ubwo turavuga mu ibendera. Uyu mugabo wishimira kuba yaratanze umusanzu mu bikorwa bikomeye by'u Rwanda. Iyo muganira abavuga ko mu by'ukuri cyangwa mu kiganiro yatanze yavugaga ko mu by'ukuri ibyo yakoze ari iby'igihugu aho kuba byamwitirirwa. Yibuka ko mu gihe cy'icyumweru arimo guhanga ibendera yagerageje ibintu byinshi, ariko akazajya asanga nta gisobanuro bifite. Aha niho gushyiramo izuba byaturutse. Ikubitiro iryo zuba yarihaye imirasire 12, ariko kuko yagombaga gutanga ibisobanuro byaryo abisesenguye asanga bitaba biboneye, niko guhitamo kuriha 28 cyangwa se 24 kandi rikajya iburyo. Ati nabanje gutekereza utuntu twihariye tugomba kuba mu ibendera. Izuba narivuze nti ese ndariha imirasire ingahe? Ndavuga ni 7, ariko nsanga bidasa neza. Natangiye ngira 12 ndenzaho mike, nabwo mbona ari bibi, nyuma nza kuvuga nti reka ngire 24. Imirasire yayihaye igisobanuro cya politiki nziza itagomba gusinzira, ahubwo igomba buri gihe guhora imurikiye igihugu. Iryo zuba kandi yagennye ko rigomba kujya iburyo aho rirasira, aho kujya ibumoso nk'aho rirengera, kuko kurenga byaba bivuze ko ya politiki nziza isinziriye. Amajoro yamaze adasinziriye yaje kubyara umusaruro, maze atangazwa nk'uwatsinze. Ntajya yifuza gushyira hanze ingano y'amafaranga yahembwe, gusa ashimangira ko yari menshi muri icyo gihe, kandi icy'ingenzi si umubare wayo, ni uko mu by'ukuri byamufunguriye amarembo. Ati icyanshimishije ni ukumva nakoze ikintu cy'agaciro ku gihugu n'abanyarwanda. Ihangwa ry'ikirangantego kirimo bene cyo ni nawe wakoze ikirangantego cy'u Rwanda kirimo agaseke, ingabo, amasaka n'ipfundo rishimangira ubumwe. Ati u Rwanda rwagize akaga gakomeye kubera jenoside yakorewe abatutsi. Nahisemo agaseke kuko nyuma yayo abanyarwanda bari bakeneye kongera gusabana. Sinarinzi ko kazakundwa cyane mu mahanga, tuzanira n'amadovize. Ikindi natekereje ko iterambere ry'igihugu rigomba inganda, ikoranabuhanga nabyo bishyiramo. Nitwibagiwe ubuhinzi n'ubworozi n'ikawa icuruzwa hanze mu kuzamura ubukungu bw'igihugu. Ingabo 2 nazikoresheje nk'uburinzi bw'ibikorwa by'igihugu, byose bikorwa abanyarwanda batahiriza umugozi umwe. Bivuga ko tugomba gukorera hamwe kandi mu mucyo. Niwe washushanyije inote zirimo y'ibihumbi 5. Kirimo bene cyo yanagize uruhare mu gushushanya inote dukoresha mu by'ukuri mu Rwanda none, kimwe n'izakoreshejwe mu bihe byahise nk'iya 500. Ati hari inote zimwe zirimo iya 5, 2, 1000 na 500 nagiye nshushanya mbisabwe na Banki Nkuru y'u Rwanda, nkuru y'igihugu y'u Rwanda. Mu by'ukuri mu gihe bahinduraga amafaranga, igiceri cy'ijana cyifashijwe muri iki gihe nacyo niwe wagishushanyije, ariko mu gihe gito abantu benshi badashobora gutekereza kuko cyamutwaye iminota 5 gusa. Kilometero kirimo bene cyo ushimangira ko ubwo bugeni bwahiriye bumutunga bitewe n'uburyo bwitwaramo. Yagiye akora n'ibindi birimo amashusho yigeze gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Perezida Kagame ari umutoza w'ikipe, naho abagize guverinoma ari abakinnyi. Niwe kandi wakoze igishushanyo kigaragaza nk'ikirango cy'igicumbi cy'intwari, ibirango bitandukanye bya RDF. Yanashushanyije impeta z'ishimwe z'igihugu, ikirango cy'umujyi wa Kigali, ndetse hafatanyije n'uwitwa Hategekimana Laurent bakoze ingabo yahawe Perezida Kagame ubwo yarahiriraga kuyobora u Rwanda muri Kanama 2017.
ni umugabo kandi wagize ibigwi bihambaye ndetse agenda akora ibintu bihambaye mu by'ukuri. Umunyabugeni kirimo Benecyo Alphonse yahanze mu by'ukuri kandi amafoto yagiye ayakura mu bitabo bitandukanye akagerageza noneho kuyagarura ku buryo aza afite umwimerere umeze nk'aho ari amafoto yafotowe muri iyi minsi kandi mu by'ukuri ari amafoto yafotowe kera. Ni umugabo rero w'ibigwi, ni umugabo wakoze ibintu bigiye bitandukanye. Kuri ubu rero akaba mu by'ukuri yamaze kuba yitaba Imana, cyangwa se mu by'ukuri kuri uyu wa gatandatu yitabye Imana afite imyaka igera muri 66 y'amavuko. Twavuga tuti Imana ikomeze abasigaye kandi nawe imuhe iruhuko ridashira. Ngayo nguko, twizere ko wamaze gukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi mu biganiro bitandukanye tugenda tubategurira.